ariko nukuri ibera risa rijya hanze muntu w'umubyeyi bireba badufata twa nk'inyamaswa badufata nk'inzoka inzoka niko twe badufata ishavu n'agahinda byari byose ku baturage bakorera mu mujyi wa Kigali ndetse n'abari barimo gutambuka nyuma yo kubona imbona nkubone bamwe mu nsoresore zari ziri mu modoka y'isuku n'umutekano y'umurenge wa Nyarugenge aho basimbukaga ngo bagafata umwe mu bagore bakora ubucuruzi bufatwa nk'ubutemewe ibizwi nko kuzunguza bamara kumufata bakamurimagura ndetse bakanamugira intere ngo ibi byose bikaba byakozwe umudaso bari bari kumwe arebera icyaje gushengura umutima abaturage ngo nuko aba bari bambaye imyenda ya sivile bakoze ibi bari bahagarikiwe na daso aho gutabara uyu muzungu zayi ngahubwo bakabirebera kugeza ubwo bahise bafumyamo bagakizwa n'amaguru bo bamufashe bamukubita kandi n'ubundi bamaze kumukubita n'ibintu bye babijyanye bahita bagenda ubwo rero undi nawe abanyina abazungu zayi bafashe umwe wari wambaye wa mudaso kuko abasivili bahita birukanka umudaso baramusigarana bahamagaye polisi nayo bamujyanye kwa muganga nuwo bakomerekeje umuzungu zayi ukuntu bigenze baramanutse ahangaha twari duteretse hari ahepfo kazungu n'abandi basivili njyamo ni kazungu aranyirukankanya amaze kunyirukankana ngenda mucika maje kumucika yambukiranya afata uwitwa mutoni arangije aramugundira mukubita ku cyuma mutoni afite igikomere gikomeye ameze nabi cyane bireba badufata twa nk'inyamaswa badufata nk'inzoka inzoka niko twe badufata ariko ni ukuri ibera risa rijya hanze muntu w'umubyeyi mudukorera ubuvugizi natwe kuba tuzunguza ntabwo tubyishimiye pe kumwe hariya kwa kundi baza babambitse sevire urabona baba bambaye nk'uko nawe wambaye tuba turirutse twirutse ubwo mutoni aba yari afite nyine imari mu kadeyi aba bageze hagati imari abonye amuganjije arayimuhereza bari abasore babiri bamwirutseho kubera ko atanyuzwe yafashe ya mari ayihereza mugenzi we asigara kuri ya shakoshi ariyo yiyo tuba dusigaranye wenda yaba irimo n'udufaranga wacuruje ayisigayeho bayigwanira nibwo umudamu ayijyamiye gutya undi amujyama hejuru agira gutya abaye mbona ari kuvirirana bibabaje igisebe kinini mu gutwi gutya ku moko ibere mbese rinajya riri kuvirirana njye byambabaje cyangwa se tugasora tugakora koperative aho kugira ngo bice abantu wapi biriya bintu ntabwo byemewe umuntu aza yagondetse kugira ngo bamuhirike agende nyine n'amakabutura mba naje nagondetse dore ngiye ntemba ngere piriya ubwo rero bari abantu baza batwica ejo kuri shike bafashe umumama atembe piriya amaguru yasubiye muri nyina ntituzi niba ari bunabeho niba atapfuye haje kwiyambazwa imodoka y'isuku n'umutekano y'umurenge wa Nyarugenge aba ari yatwarwamo bamwe mu baturage bakavuga ko ngo yaba agiye kujyanwa kwa Kabuga mu rwego rwo kuyobya uburari ngo kubera yuko abamukubise badashobora kumugirira umutima wo kumuvuza nibyo baheraho basaba ko abakoze ibi bakagombye gukurikiranwa mu buryo bwihariye nk'uwo nguwo asize nk'abana niwe wari ubatunze urabona twabigenza gute koko ni ukutuvuganira rwose yewe birababaje kuba umuntu aba yanze kwirirwa ari gutega akaboko ku bashoye yabo akaza amanda kugira abone ibirayi bitunga abana ugasanga baratwirukankanye tubayeho nabi birababaje turasaba ubutabazi no kutuvuganira bifuje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Nyarugenge kugira ngo batubwire icyo bagiye gukora ku bijyanye n'uru rugomo ariko inshuro zose twagerageje guhamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge yaruciye ararumira ikibazo cya bamwe mu nzego z'umutekano bahohotera abaturage harimo abanyerondo ndetse n'aba badaso ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru hakibazwa ikizakorwa kugira ngo abashinzwe umutekano bareberere abaturage bareke kubahutaza bikakuyobera mu gihe bihora bivugwa nyamara ingamba ntizifatwe ubwo haragira urwego urwo ari rwo rwose ruragira icyo rudusobanura ku cyaba kigiye gukorwa mu rwego rwo kuganiriza abashinzwe umutekano bahungabanya abaturage tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cata BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papa.
Abagana ikigo nderabuzima cya Gatagara giherereye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo kuri ubu bavuga ko ngo bahangayikishijwe cyane no kuba barwara ariko ngo bajya kwivuriza kuri iki kigo nderabuzima bagataha batavuwe ibyo bavuga ko ngo ikibitera ari umubare muke w'abaganga bahakorera kuko ngo usanga muri iki kigo hakoreramo abaganga bagera kuri babiri gusa kandi ngo abarwayi babagana bo ngo ni benshi cyane ahagana saa 8 n'iminota 5 umunyamakuru BTN TV nibwo yarageze muri iki kigo nderabuzima cya Gatagara abaturage baje kwivuza bari benshi ariko ugasanga ababitayeho nabo bamwe mu baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo baje mu masaha mu gitondo baje kwivuza bamwe muri aba barwayi ntibari bahabwa serivisi z'ubuvuzi bakavuga ko ngo iki kibazo kimaze igihe kirekire kandi ngo gikabije cyane bagasaba ko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza bafatanyije na Ministeri y'ubuzima bagira icyo bakora kugira ngo aboneke abaganga bahagije bita ku barwayi babaje kuri iki kigo nderabuzima cya Gatagara twaje muri serivisi zaho ziragenda ariko ikibazo duhura nacyo ubona ari ubuke bw'abaganga icyo dusaba rero tubona nk'abaganga bakiyongera byagenda neza kurushaho niba mubona hageze saa moya zavuze nahageze ikibazo tutanayinzemo cyane cyo kwipimisha bumva ko zitari gutinda ariko ubu serivisi irangiye kano ka mwanya ubu nibwo ngiye kubisobanura nawe ariko ubu ngubu yaba ubwisi bw'abaganga nk'umuntu udukurikirana ni umuntu urumva babaye nk'abantu hiyongereyeho abandi byajya bituma serivisi yihuta turifuza abandi bakozi yenda batiyongera nk'abaganga bakazamo abandi bakareka gukora umuntu umwe natwe bikajya bitworohera kudatinda aha ngaha tuje naje nzanye umudamu amaze iminsi arwaye indwara y'igifu ariko kugira ngo twageze mu gitondo ubona ko narebye by'ukuri rero abantu bari aha ngaha urabona ko abaganga ni bakeya serivisi baragerageza kugeza kuba bazitanga ariko barenga abantu bahari bareba n'abaganga bahari nabo ugasanga abaganga ni bakeya mu bikorwa ikibazo kirakomeye kuko iyo umuntu ahageze asaba serivisi kandi akaba ahageze arwaye arembye yakagombye kuba yiba yakwitabwaho n'abaganga bakaba bagerageza kugira ngo abone abamusuzuma babone imiti baze kuba bageze mu gitondo ufite umuntu urembye akabageje iki gihe atari yakavurwa ku ruhande rw'abaganga bakorera muri iki kigo nderabuzima nabo bemeza ko serivisi batanga idahagije ariko bakavuga ko nk'imbogamizi ihari ari ubuke bw'abaganga kuko ngo abaganga bakorera muri iki kigo baracyari bake cyane gusa ariko bakavuga ko bakora ibyo bashoboye bakagerageza kwita ku barwayi ariko abaganga nabo bagasaba ko babonye abaganga bagenzi babo yabafasha cyane kuboreza akazi ka buri munsi bahura nako serivisi tugerageza kuzitanga uko dushoboye ariko imbogamizi dukunze guhura nazo cyane ni icyo ubuke bw'abakozi tukakira abaturage umubare mwinshi ariko abakozi ari turi bakeya ntibakira rero hakabaho gutanga serivisi itihuse bitewe n'uko turi bakeya cyane iyo niyo mbogamizi ya mbere dukunze guhura nazo izi tuvugira mu karere n'abashinzwe ubuzima muri iyi sante badufasha bakaduha abakozi batubutse ndumva icy'ingenzi umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Gatagara muhawe n'Imana Marie Claire agana na BTN TV nawe avuga ko impamvu badatanga serivisi ku babagana ari ikibazo cy'abaganga bake kuko ngo muri iki kigo nderabuzima iyo umwe yakoze ijoro undi ngakora ku manywa ibituma ngo umuganga ashobora kwakira abarwayi bagera ku 120 ku munsi ariko ngo bituma abaganga batabishobora bakavuga ko ngo ikibazo cy'ubuke bw'abaganga ari cyo gituma batabasha kunoza serivisi nziza bagakwiye guha umurwayi avuga ko nk'ubuyobozi bw'ikigo nderabuzima ngo babimenyesheje ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza kuri ubu ngo ubuyobozi bw'aka karere ngo bwatangiye gahunda yo gushakisha abaganga kuko ngo abarwayi bahagana ni benshi ariko ngo ugasanga abaganga babakira ari mbarwa ikibazo gituma batishimiye serivisi ni umubare muke dufite w'abakozi ugasanga urugero mu munsi dufite umuntu umukozi umwe uvura kandi abarwayi ari benshi abaganga tuba dufite umuganga uri burari noneho dufite n'uwaraye waruhutse dufite abandi batatu bakorera mu maposte de sante n'uwakuze nyine munsi yego barabizi ariko urwego rw'ibitaro bidugaragaraga barabizi ariko ari bo batwijeje ko bari gushaka igisubizo n'imyanya twabonye bayishyize muri sisiteme bashakisha abandi bakozi kugira ngo akarere ka Nyanza ntazindaye lazime ku
murongo wa telefone yagana na BTN TV avuga ko ngo iki kibazo atari umwihariko muri iki kigo nderabuzima cya Gatagara ahubwo ngo ari ikibazo rusange mu bigo nderabuzima bigize muri aka karere ka Nyanza byo kugira abaganga bake gusa ariko akavuga ko ngo bafatanyije na Minisiteri y'ubuzima ngo bari gushakisha abaganga bazagenda bashyirwa mu centre de santé maze bakazajya bafasha abaturage bake kubashaka nyine n'icyo muvuga ni ikibazo cy'igenerali ntawe aravuga ngo ni Gatagara wonyine ikibazo cy'abaganga muri centre de santé zose. Umubare w'abarwayi bagana iki kigo nderabuzima ubagiranyije ku munsi gusanga ari abarwayi bagera ku 120 ariko ngo ugasanga abaganga bakora muri iki kigo nderabuzima ari abaganga bagera kuri 2 gusa ibituma ngo bavura bake abandi bo ngo bagataha batavuwe amazi igihe abaturage binubira imikorere nk'iyi igaragara muri iki kigo nderabuzima bite nuko ngo abenshi baza kwivuza bataha batavuwe kubera ikibazo cy'abaganga bake. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson aha ndindi mu karere ka Nyanza ndi mu murenge wa Mukingo ndi ku kigo nderabuzima cya Gatagara ndi mu ntara.